Abuba Sibomana myugariro ukipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yakuriye ku Mumena mu ikipe ya La Jeunesse aho yavuye yerekeza mu ikipe ya Rayon Sport imwe mu makipe akunzwe ndetse akomeye mu Rwanda mu mpera z'umwaka w'ibihumbi 2014 nibwo uyu musore yaje kwifuzwa cyane n'ikipe yo muri Kenya ariyo Gor Mahia ndetse biza kurangira mu mwaka w'ibihumbi 2015 mu kwezi kwa mbere iyi kipe imuguze we na mugenzi we Nizigiyimana Karim Makenzi bakinanaga muri Rayon Sport. Royal TV yasuye uyu mugabo ufite umugore umwe n'umwana umwe aho bibanira mu mujyi wa Nairobi. Tukinjira aho Abuba atuye yaratwakiriye maze tuzamukana mu nyubako abamo. Mu matsiko menshi twatangiye tumubaza byinshi ku birebana n'uko yaje gutura aha ndetse n'uko hitwa. Ubundi njye nkigera hano muri Kenya ntago nari ntuye hano Nairobi West, nari ntuye aho bitarangata. Ariko kubera ikibazo cyaho dukoreye imyitozo mbere twakoraga imyitozo aho bita City Stadium. Umuzungu wadutozaga ikibuga aza kucyanga avuga ngo ni kibi, twimukira aho bita Jericho. Rero nkabona najya nkererwa kubera traffic jam, bya ngombwa ko nimukira hano Nairobi West kuko ariho hafi. Inzu yo hasi ntiwayibona, nubwo wayibona ibihenze cyane. Ihenze cyane kandi usanga benshi bibera gutya mu ma apartment. Kuba muri apartment ubona ari sawa cyangwa nuko wenda utabonye inzu yo hasi apartment niyo ni kuryohera? Ukurikije ni kuryoha kubera hari sekirite cyane kurenza ziriya nzu ziba ziri hasi. Benshi cyane ni bake. Nizere ko aho wagiye uca hose wagiye ubona inzu wabona uri nko hasi ari yonyine, biba bigoranye kugira ngo uyibone. Tugeze mu rugo kwa Abuba mu mwanya utari munini twahamaze twaraganiriye, maze atangira atubwira uko byatangiye kugira ngo aze gukinira ikipe ya Gor Mahia akemera kuva muri Rayon Sport yari amaze igihe kitari gito. Igihe cyose mu buzima umuntu aba yifuza gutera imbere, Gor Mahia byari Sekafa abereye Kigali. Umutoza wa Gor Mahia icyo gihe twari turi muri Rayon Sport nakinaga Rayon Sport njye na Makenzi Karim, nta nubwo ari umutoza mukuru, umutoza ari wungirije, aratubwiye ati nabishimiye uko mukina, ese birashoboka ko mwazaza muri Gor Mahia? Kuko twabanaga muri hoteli imwe hari i Kigali n'iyo kipe ya Gor Mahia. Tamubwiye ati nta kibazo, tuvuganye neza twaza. Ubwo rero aragenda, hashira igihe tujya ngo yarabiretse kuko yari yarajyanye nomero zacu, nyuma aza kuduhamagara. Rero nibwo twatangiye gupanga iyo diru gutyo. Ntabwo byanyoroheye ariko naje gufata icyo cyemezo cyo kuza ngishyiramo binanjyamo ko ngomba kuza, niko naje rero uko nguko. Nyuma yo kumvikana na Gor Mahia ntibyatinze Abuba na Makenzi berekeje i Nairobi muri Kenya, gusa ngo ntibyari byoroshye cyane ko ngo n'umutoza yabanje kubanga avuga ko atabakeneye. Ese byaje kurangira gute? Abuba araduha ubuhamya burimo igisubizo cy'uko byagenze. Tuza hano umutoza mukuru ntiyarahari, hari umutoza wungirije. Umutoza wungirije baramubwira ati bazanye abakinnyi babiri, nomero kabiri n'umunomero gatatu. Aratwanga pe avuga abakinnyi simba ashaka, kuko aramaze gutwara igikombe. Aravuga ati njye mfite ikipe yanjye, ahandi muzana ntabwo nkeneye. Ariko kubera abo baduhamagaye bari batubonye Kigali muri Sekafa uryo twitwara, badusinyisha umutoza atanabizi mukuru. Tugeze inaha umutoza adukoresha nk'icyo nakwita test match mikari. Ndibuka ko twageze hano n'indege ya saa saba, match iri saa cyenda ahita dukinisha. Urumva we yagiraga n'umunaniro ntiyarabyita, yagira ngo dukine nabi, ahita avuga ati dore ba bakinnyi banyu ahereho. Ku bw'amahirwe biraduhira match tuyikina neza. Guhera icyo gihe yahise avuga ati abandi mwabarekura ariko aba babiri nkabagumana. Kwitwara neza kw'aba basore muri uyu mukino bavuga ko utaruboroheye, ndetse ukagereranya n'ubukana bw'abafana b'ikipe ya Gor Mahia,
ushobora kwibaza uko babashije kwitwara imbere yabo. Umufana ibyo byose aba yakikubona bwa mbere ukamwereka ibyiza guhera ubwo ngubwo eba agukundira icyo urumva hari n'abavugaga ati na mava muhira iki bizageza ma championnat ibiratangiye match ambe tukina neza ya kabiri ya gatatu ya kane yakimyanya tuyifatisha gutyo urebye nta cyatugoye cyane nkanje nari mvuye mu kipe Rayon Sport ni kipe ifite abafana benshi rero nta kuvuga ngo na Gor Mahia ngira ngo ni kipe nayo ifite abafana benshi murabizi ariko ntacyo byari bintwaye kuko nari maze kumenyera ikipe Rayon Sport nayo ikini imyaka itandatu yene maze kumenyera ikipe ifite abafana ngiye numvaga ikibazo cy'abafana ntacyo kintwaye. Umwaka wa mbere akinira ikipe ya Gor Mahia Abuba avuga ko yabyitwayemo neza ndetse ngo ni umwaka wamubereye mwiza cyane gusa ngo imvune yagiriye mu mukino wahuje u Rwanda n'ikipe ya Ghana mu 2015 ngo yatumye uyu mwaka w'imikino utamugendekera neza nk'uwabanje. Umwaka ndimo naje kugira ikibazo cya glone ngira ngo yamfashe kuri match ya Ghana n'yamubyibuka i Kigali iyo mvune ayivuza rimwe na rimwe ikagaruka igenda igaruka igenda igaruka mbese urebye uyu mwaka navuga ko ntawugizemo ibihe byiza nk'ibyo umwaka ushize. Iyi mvune yagize ngo yatumye umunyakenya Eric Ouma ukina ku mwanya umwe na Abuba ahita yigarurira umwanya ubanzamo gusa ngo kuri ubu Abuba avuga ko iyi mvune yakize ku buryo ngo yiteguye kwiyereka umutoza bityo akaba yanakwisubiza icyubahiro bityo agasubirana umwanya we wo kubanzamo mu ikipe ya Gor Mahia. Isaha ni isaha mba mvuga nti chance yonge akazima no kuko ubu nditari nta mvune mfite ubwo mwanya nanone waba wonge wishubije nyiraho ni ikibazo cy'imvune nari mfite kandi nabwo nakigize hagana muri faza yenda kurangira ubwo rero urumva ari njya kuva muri ibyo binsanga uwo mwana amaze gufatisha umwanya rero ubu ngubu ndacyari mu rugamba rwo kongera nanjye nkawumukuraho. Inzozi za Abuba Sibomana mu gukina umupira w'amaguru ngo ntabwo yiteze ko zizarangira muri Gor Mahia kuko ngo bishobotse mu bihe bya vuba ashobora kwerekeza mu ikipe ya Wydad Casablanca yo mu gihugu cya Maroc. Abuba avuga ko umumanaja we ngo ari mu biganiro n'iyi kipe kandi ngo bigeze kuri mfite umumanager aba ariko nshakya ekipa hose hashoboka okay nyinshi nk'ubu ngubu harizo nari nabonye ebyiri nabwo bari bambyiye ko bagomba kunyereza invitation nko muri iyi minsi ntegereje invitation isariyo yose nagenda uwo manager yange yari aganiye n'uwo manager kuko hari undi manager bari baganiye kuko sinzi ikintu baba bakorana bo ubwabo okay amubwira ko ikipe ishaka kongeramo abakinnyi n'ikipe ikomeye hano ku mugabane wa Afrika no gukina Champions League bavugana byose ibyangombwa byose bansabye narabyohereje mbese nge nicaye ntegereje invitation isariyo yose yazira nagenda ni ikipe yo muri Maroc Wydad Casablanca. Benshi mu bakinnyi bo mu Rwanda iyo uganiriye nabo bakubwira ko inzozi zabo ari ugukinira ikipe ya APRFC cyangwa Rayon Sport nk'amwe mu makipe akomeye mu Rwanda. Abuba we nubwo yakinaga muri Rayon Sport ngo yakunze kuvugana n'ikipe ya APR kugira ngo abe yayerekezamo gusa ngo bitewe n'uko nta kibazo na kimwe yumvaga afite muri Rayon Sport ngo yahisemo kwigumira muri ikipe yambara ubururu n'umweru. APR ibyo twaravuganaga nta utakwifuza gukina Rayon Sport kimwe nkuko nta n'utakwifuza gukina APR izo kipe bye mu Rwanda ngira ngo umukinnyi ari wese mwaganira yakwifuza gukina izo kipe mu Rwanda rero okay nandi muri Rayon Sport kandi yabonaga tubanye neza nta kibazo nkunzwe niyo mpamvu niyo myaka yose nagiye nyikinira kontra irangira nongera amasezerano gutyo kugeza iyo myaka itandatu nayikinnye rero kuko nuko nari mbanye nabo neza nta kibazo nafitanye nabo.
nk'umukinnyi wakiniye ikipe ya Rayon Sports igihe kitari gito, Abuba asaba buri wese ugiye gukina muri iyi kipe kumenya ko ari ikipe y'abafana. Ibyo ngo bikamufasha kutivumbura igihe ibintu bitagenze neza nk'uko wabyifuza, cyane ko ngo iyi kipe ya Rayon Sports ikunze kumvikana mu bibazo by'ibirarane by'imishahara y'abakinnyi. Urumva Rayon Sports ni ikipe ya rubanda, ni amafaranga nta icyo gisikoro ijejo bundi nayo. Urumva na amafaranga bitandukanye n'andi makipe y'uturere y'iki, na amafaranga bava muba mu banyamuryango ba Rayon Sports. Urumva buri wese bagenda baterateranya bitandukanye n'aya makipe yandi. Urumva yo nay'intara afashwa n'intara afashwa n'iki. Rayon Sports rero ni ikipe ya rubanda, niko nabivuga. Niyo mpamvu kuba uyikinira ugomba no kumenya ibyo byose, aho ayo mafaranga ava, rero bitatuma wiyenerva ngo bivuge gutya na gutya. Umutoza Kayiranga Baptiste ngo ni umutoza uhora ku mutima wa Abuba Sibomana. Ese niye mpamvu Baptiste yigaruriye umutima wa Abuba? Njye umutoza nashimiye muri Sports, nashimira umutoza wa mbere kuko ari wangira icyizere nkura mu kipe ya La Jeunesse, ni Baptiste. Icyo gihe La Jeunesse twendaga no kumanuka mu cya kabiri, urumva, ariko araza ngira icyizere ahita nampa umwanya uhoraho ubanzaho mu kipe ya Rayon Sports. Baptiste ndumva ariwe nashimira cyane kuko ari wankuye mu kipe ya La Jeunesse angiza mu kipe ya Rayon, ama n'icyo cyizere akajya nankinisha. Bimwe mu bintu bitangaje kuri uyu musore Abuba Sibomana ni uko ngo igihe cyose yakinnye mu Rwanda iyo Rayon Sports yakinaga na APR FC, ngo yabaga afite inshingano yo gucunga inshuti y'amagara ariwe Mugiraneza Jean Baptiste bakunda kwita Migi. Ibi ngo byari kugira ngo Migi ataza kumutsindana igitego cy'umutwe. Ubundi Migi ni inshuti yanjye magara birenze nuko nabikubwira mbese. Ariko nabaga ndi kuri ariko bavuga ati eba Migi namuka dutsinze nk'igitego cy'umutwe niho tukibaza. Mbese ubwo nk'iyo twabona babonaga kona APR, nabaga nzi ko Migi eba nta kine baro nanjye sinyikine, ariko misiyo aho ngaho ndabanyirangije. Ashingiye ku buryo abanyarwanda bagenzi be bakina hanze y'u Rwanda bitwara, Sibomana Abuba avuga ko bishoboka cyane ko hari n'abandi benshi basabona amahirwe yo gukina hanze y'u Rwanda. Gusa ariko asaba buri wese waba ubyifuza cyangwa urota gukina hanze kwigirira icyizere, ariko kandi ngo akanirinda kwiyumvamo ko ari igikomerezwa, ibyo bakunda kwita ubustar. Iyi ni Royal TV, njye ndi Justin Kayiranga. Nitwa Sibomana Abuba, nkaba nkina ikipe ya Gor Mahia yo mu gihugu cya Kenya. Iyo ndi mu Rwanda nkurikirana ikiganiro Half Time kuri Royal TV.